Wenda bitangira kuviramo amanyanja nyine matatu. Yari itarahagaze. Itarava. Yari itarafata neza. Inda ya myenda itonya wiseka kose kukanyegera ukantera ibyuma fata mikoro rero. Hanyuma Uyu mwana ngo bahambiye ngo Tanzania. Niyo bashinguye. Bashinguriye Tanzania. Gusoza ikiriyo. Ikiriyo umusiba yabereye Tanzania bahambiraho ikiriyo cyabawe umuntu wacitabiriye ngo ni pasiteri wagiye muri Canada gusa. Uwo muri abo bakobwa yakoze ibishyiko yaratubeshe. Akabazo bibaza. Hello guys, tugiye kubaha ikaze kuri AMTV show nk'uko bisanzwe. Ni The Beauty, ni AMTV show. Mwah. Hello. Hey, Turabasuhuje. Turabasuhuje rero turanabakire kuri AM, muri abantu beza sha. Muri Mukomeze abantu mukore beza. subscribe. Abantu bose mwadukurikiye kuri AMTV show turabakunda kandi tubahaye ikaze na karibu. Mukomeze mukore subscribe kuri AM TV show, ni channel yanyu, channel yacu, channel y'umuhana. Hello. Yego. Uyu munsi rero turi kumwe n'aba N'abasava show. N'abaki? Aba ubuhungu Ubuhungu buri aho buciriritse. Ubuhungu bw'iki gihe bw'imperuka. Abapapa. Tugeze mu bihe bibi. Nukuri Paulo yavuze dore ni turicaranye. Zabiye Paulo yatubwiye dore tubikuyemo. Tubyicaye. Nza nivumbura hamamiri wenda ugeze murasaza. So turabakire rero murabona ko tutari twenyine noneho uyu munsi turi kumwe na Sava Show, ni ikinyamakuru gikorera ino mu gihugu cya Kenya aho ingo zihaziguma gusenyukira aho. Sava turabakire kuri AMTV show. Asante sana. Ngo Asante sana. Papa turabakiriye. Murakoze cyane. Turagira ngo mwibwire abadukurikiye iyi ni channel ya AMTV show ntago babazi kugira ngo mwivuge. Uka cyangwa ubumuntu? Ubumuntu. Oh, ivugisha. Asa bivuga buka. Inka neza ikimasa nco kizacho cyangwa ubunyabo ivuge. Mbo nje sinivuga nk'inka ndivuga nkanje. Jewe amazina ni Kiza Benjamin. Dukora kuri Sava Show kuko mubizi. Dufatanyije ubujura. Ntabwo ari ubujura kuko ni akara. Ari nabwo. Muranakoze cyane kutwakira hano kuri AMTV show. AMTV show. Ambo murakoze cyane naje amazina ni yayandi muzi. Naje nitwa Sava Ndanyuzwe nkaba mvuye kuri Sava Show niho nturutse niho tuba dukorera umurimo w'Imana niho tuba turamiriza niho tuba dutangira Niyo umuganda. muzamuhohoterera. Naho tuza turushirira ibyangiritse ku murongo. Sibyo? Ba bagore ba bagabo bimeze nabi. Niho babasanga. Muzabasanga kuri aka gasura. Nuko rero aba bahungu twabazanye cyane cyane kubera ko aribo bireba ibi bintu tugiye kuganirira hano. Kabisa kabisa. Ni ukuvuga ngo hari ibintu byateye ngo zitwa ngo giraca n'umunyamurenge. Cyane giraca n'umusore giraca n'umukobwa giraca n'umugabo giraca n'umugore. Reka kwa kandi badushishikariza gukizwa niko cano zabaye. Cyane none aba nabo bari mu nkonkobotsi zakonkobotse ngo zifunguye cano kandi iyo cano iri muri topic tugiye kuganiraho kuri uyu kuko munsi. Uyu munsi rero tugiye kuganira ikiganiro kigira giti ngo ubu nyine mu gihugu cya Kenya aho turi mu gihugu cya Nairobi mu Umuriro mujyi wa watse. Kenya umuriro watse kandi wakijwe n'ama YouTube channel. Ama YouTube channel. Uwiciye wese azafunguwe. Uwiciye wese ngo Alex, Abagore bagomba- uwiciye wese ngo binamu Gira amata. Noneho hari undi hari irindi korogo hari irindi pepo kazari kajyaje ngo nzavuga ukuri wacu. Iriya mbebere ya nyaprodinzi yafashe ikiganiro cyanjye cyose ikacyaprodinga ndagukubita copyright nyoko nasoba. Ikiganiro cyawe ikihe ikihe? Yafashe ikiganiro dukenyeye ibitenge njye nawe. Karakoresha system ya kakaje. Akata size yanjye. Kandi yewe ni umugore. Aracyari- ariko ifaranga. Ngo ni nyirasenga uriya mukobwa wakoroze pasiteri mu muhano we. Ni nyirasenge? Ni ko yavuze ngo ni. Nyirasenge mukuru. Ariko uriya mugore nta muntu umuzi nyakumumenya. Njyewe mfite nimero, yarampamagaye. Ntase niba mwumvise ko yarampamagaye. Ya korogo nzongera ndahamagara. Ah, Ngo hari umuntu watubwiye ngo abantu Gusura mu gusura mu ikanisa. Berebere mbwakazi. Imana icyaha cyo gutukana. Imana imbabarire icyo cyaha. Ibi narutse mwaka uriya mukobwa imbabazi. Imana imbabarire icyo cyaha. Urazi Nicyo nyirasenge nawe ni muzimu mwake. So rero icyo kibazo kiri hano mu muhana kivuga ngo kubera ko channel zabaye nyinshi, noneho abantu bakavuga ngo nimvuga iki kintu kirarebwa cyane, Kirampa amafaranga. atitaye ku ngaruka ngo kirasenya cyangwa kirubaka. Uko byagenda kose pfa kuba kiri bugire views, kikamanura n'amadolari. Nibuka runaka nibwo byinjiza. Nintuka Aline nkavuga ko iki kintu yagikoze, abantu barirukanka, abantu barirukanka kuza kukireba, hanyuma ngewe ninjiza, ntibite ku ngaruka zindi ziri bube mu muryango wa Aline cyangwa ahandi hantu. Ugasanga rero turimo turakoresha nabi ayo ma channel yacu dufite ubu nyine. So rero tukavuga ngo ese ibi bintu mwebwe muri kubona gute? Aka ka Sava muhamubona hano gafite Sava Show kaza Kaza gakonkobora ibifu n'ibizima. Sava. Abarisha ba nyoko nabi cyane. None se wowe ntangiye kubwira wahereye kuba ukabanza ukamurya? Za Wari wabanje ukarya iwawe. Ngiye kuzabarisha abandi niba ngombwa nzabarire ba nyoko. Dushaka combo. Dushaka combo. Ama account ya YouTube amaze kumera nk'aya Facebook hano muri Ni Kaminuza. ukuri pe. Barasaze, barasaze. Ni nka TikTok y'Abanyakenya. Uzaba umugore uri Kikomba afite TikTok y'amajwi na telefone hariya. Cyane. Akaba Ari gucuruza connecta kuri TikTok. Agomba kugosora ibishyimbo, ugasanga undi uri muri mingi. Aha naho ko baragosora na vibaya. Izina ry'Imana pe. Izina None ry'Imana. Icyo twari dushaka kuganiraho cy'ingenzi rero, turagusaba gutekereza uyu munsi. Hari ukuntu gutekereza biza bikugora mu buzima bwawe. Ikibazo ndakigira. Ariko Tume yakiriye ako bizuye. Ariko uyu munsi dukeneye byibura ko utekerezamo gake. Ibi bintu tubamo bya YouTube channel bimaze iminsi biharasinga abantu, ugasanga uzanye umuntu kwa kundi yamye, niba ari Sava, ndavuga ngo Sava wa Alexi wa runaka, nkazana umuryango we nkabashira hano nkabatuka. Uri kumva ubona bizatugeza kuki? Ni amafaranga gusa cyangwa abantu bazagera n'aho bicana kubera zino channel? Kwicana byatangiye. Kwicana, none se tuvuge ngo umuntu, hari abantu baza batangira ngo nyine abenshi ni uko kwikanga, akaza kuri YouTube, kandi abakora biriya bagaharasinga abantu bakabavuga nabi, baba batumiwe. Umuntu akaza akavuga nabi undi, none utanamuvugeho. None nje ukuntu uza mbigenza, sinavuga umuntu ngo nama natakagire mwanyina mwamushinge wiwe nzavuga wa muntu kandi nkamuvugaho bimwe by'ikinyoma cyangwa se n'ibindi by'ukuri. Waje kuvuga ukuri ugahita uguhimbira mu None se kuki kinyoma. uvuga kuki ibyo by'ikinyoma kutuzi ubivuga? Ayaye jewe yego sinkijijwe, habe n'uwo mbona sinkijijwe pi. Ibyo nuvuga byose ntimukabyizere Ufite cyane. Rezo. Ariko hariho bimwe by'ukuri. Hariho abagabo bamwe nzamvuga by'ukuri namwe muzi, hari n'abagore nzavuga aho sinzavuga, sinkunda guhohotera abanyamama. Usibye twebwe. Nubwo ari abanyamabi, ariko ibi bintu si byiza. Hari abantu baza binjirira abandi mu buzima, ugasanga umuntu ari winkora nagize icyo yari. Ufite ukuntu uri kuryamira mikoro. Ndavuga, urumva hari abantu bazamubaza akavuga ngo naka na naka k'ibyo muherutse gukora mwe the beauty mwataka kariya gakobwa, ariko mwagize neza mwaka imbabazi. Ubwo mwakoze kiriya kiganiro mwakoze amakosa n'andi makosa, ariko mwagize neza. Umuntu winjirira undi akamuvuga, akataka famille, iriya ni amakosa. Kwataka famille nibyo bibi. Uzavuga umuntu, umuvuga ya mabi yiwe n'abantu bamuziho, ariko ntukinjire muri famille, hari uba wabivanze nabi cyane. Wabivanze. Ndi gutekereza ko izi YouTube channel ziri kugira uruhare runini cyane mu gusenya sosiyete nyamurenge. Aho kugira ngo tube benshi bo kubaka, twabaye benshi bo gusenya. Kandi by'ukuri. Urabyumva gute? Jewe ko mzumva ku ruhande rwanje, YouTube ubu nyine abantu bayimereye nabi, bayepoze. Hari abantu babifite nk'impano, babikora, mbese ukabona umuntu Ni ibyabo. ubikoze ugahita ubona ko ari ikintu nyine cyiwe. Hari benshi mu banyamurenge muzi mwagiye mubona babikora neza. Bakavuga ati koko no muntu abereye YouTube. Kandi benshi babitangiye nk'umwuga, bakabikora, kuko na ruguru nta YouTube yahabaga, twabimenye hino twitse. Bino bintu byari byiza kuko ni bimwe byatujijuye natwe, bikasa nk'ibintu bidutejeje imbere. So bene abari bakiha bavuka bitondera abantu bamaze gufata izina. Bavuga ko baba bavuka, baba bakivuka nyine mu buryo bijanye n'uyu murimo wa YouTube. Abafite izina babanze bakore bagere ku cyo nyine bifuza, n'abagenda bigire ku bakuru. Bigire ku bakuru mbese, n'ababatangira hari ukuntu baba batangira bagatangira bakanatangira n'umurego. N'amafuti. Ejo bundi Gaston yavuze ko ibi bintu ngo atari ibintu byo kubyuka ugakora, ngo ni ibintu bisaba kubyiga. Murabivugaho iki, aba ba YouTuber batize ubunyamakuru? Duhereye nko kuri deputy, ntimwabyigiye. Kandi niko Ni kuri ukuri. pe, nta Nuvuga muntu ukuri utwigisha muntera pe. amabuye. Niko kuri. Ariko timuza mubikora, timwari mwahohotera umuntu, uno mwahohotera ndavuze ko mwabisaba imbabazi. Kuko izo mbabazi ni sawa, izindi mbabazi na madamu yitwa Nyambabazi, icyo ni kimwe. Ariko hari nk'abantu ari mu kwamavumbuka ngo natukana nibwo abona ifaranga zizabuse maze guhe nyoko, zizokurisha nyoko. Zaguca Izo mu faranga mazuru. zoza umwa koka mu mafaranga yo guha abantu banyu. Rero ubwo buca no buto buto buriko buzuka niki muri ko hari ibintu by'imiswa cyangwa zibizuka iyo imvura yaguye, kandi ubu nayo imvura yaguye iri mu n'abantu basaze. Kandi Mbese ko njye mbaza kandi muri aka kavura. Muri aka kavura kandi cyane si abagabo, umugabo mukaba yifungurira umugore, abagore bagenzi bawe, ntabwo umugore uzanyurira. Oya, n'abagabo nababonye bazi. Icyo mbaza ni, reka duhere ku nkuru ifatika ihari y'uyu mupasiteri n'umukazana. Uriya muhungu wamwaporodinze niwe ufite amakosa. Amakosa afite nyiri kwivugira amakuru, amakosa afite uwacaporodinze, amakosa afite Kuko niho bashingiye bashinja amachannel. Baravuga ati uyu muntu nyiri channel niwe wakosheje, cyangwa se hakosheje nyiri kwitangira ubuhamya bwiwe. Ninde ufite amakosa hagati y'abo bantu? Muri aba bantu bombi, reka ziri kuguru kumupatara. Rero abo bantu bombi, ari uwatanze ubuhamya, ari nyiri channel, bose bafite amakosa. Noneho uriya mukobwa, cyangwa se umukobwa, kariya gakobwa yuko ni gatoya, uriya munyamahanga, uriya Mutanzaniya, uriya Mutanzaniyakazi, umwana wo kwa Mama Samia. Uriya niwe yakoze amakosa. Ngo Yakoresheje ubugambo bwinshi, twebwe tuzi amakuru Oya, yayo. Iwe avuga ko yafashwe ku ngufu. Ese izo ngufu yari afite Illuminati muri we kuvuga ngo afate? Kandi hari ukuntu nakabonye nikaye kize ibintu bya box z'ingumi ntabwo ariko avuga, ariko nagira icyo nyamwezi. Uriya mukobwa afite amakosa, hari aho muzabibonera. Bakoze amakosa bombi. Uriya muhungu nawe niwe wabigizemo uruhare runini. Biriya bintu tujye sinanimbizi, byabaye 2020 muri corona, cyagiye corona rimeze nabi, abantu birirwa amazu, ahubwo turabishyize corona, ngo abantu baza birirwa Corona. Corona, ngo abagabo bari basigaye birirwa mu mazu n'abakazana. Ibyo bintu niyo byapfiriye, ngo yirirwana n'umukazana cyane iminsi Habayeho Urakubitwa. Babana n'umukazana iminsi myinshi. Ntitubishinja cyane, intuze ni corona. Corona ituma babana mu nzu iminsi myinshi, hafi ya mucyo cyaha, ariko arabivundika. Ejo bundi avuye kubyara muri Tanzania, araza abona kuvuga amakuru. Ese ruriya rugendo yakoze ari ririya joro? Iriya safari ni kadasitiri, bari bayigiriyemo ibihe bibi. Yayigiriyemo ibihe bibi. Gute? Ngo yagize ikibazo ngo muri uko muri iyo mibanire muri corona, ngo haviriyemo ikintu cyitwa ngo irekwe, baratwita. Ngo abara gutwita, ngo niyo haviriyemo gukosana, ahera amanyanja umwana w'umukobwa w'imyaka 18. Ngo iyo niyo ngo karabure dusa ariko turasisha. Rero turavuze mu mashini. Ngo ni mashini karabure duze. Niyo ariko arasisha wari umwana w'imyaka 19 wo muri Kenya, ni Gashosho wo muri Congo. Wenda yabitangira kuviramo amanyanja y'ibihumbi 3. Yari itarahagaze. Itarapfa. Yari itarafata neza. Inda ya myenda itonya wiseka kose kukanyegera ukantera ibyuma fata mikoro rero. Hanyuma Irajonjoboroka, irajonjoboroka, irajonjoboroka. Igira akajiyato. Umva, ivuye Manyange yinjiye Njogo Road, yinjiye Mombasa Road, Munyi Road, yaba agenda neza ku mupaka. Mama Samiye bakubita isoneri ngo bashyize ngo kuri stage. Akaguru ka nyuma kavamo. Ngo umwana ngo bahambiye ngo Tanzania. Niyo bashinze. Bashinguriye Tanzania. Gusoza ikiriyo. Ikiriyo umusiba yabereye Tanzania, bahambiraho ikiriyo cyabawe umuntu wacitabiriye ngo ni pasiteri wagiye muri Canada gusa. Uwo muri abo bakobwa yakoze ibishyiko, yaratubeshe, yaratubeshe. Akabazo bibaza Sava nubwo katari ngombwa, saa sita za nijoro imodoka zari zihari muri corona? Jewe nza nkorera mu mujyi, nza nkorera mu Muri mujyi. Makanga. Jewe nigeze nakora ubumakanga. Icyo gihe, icyo gihe muri Ni corona ubeshe. Makanga. Jewe nza nkorera mu mujyi, hari igihe tuba tugira akazi ngatanga na saa 8 z'ijoro, nkarinda gutega mu kokoteri nabuze imodoka mu mujyi tiyo wobona imodoka iva hano. Icyo gihe hari muri corona. Muri corona. None ari ni muri corona. Bafunga saa moya. Arasohoka umukobwa Nyamavire nk'uko ukuntu tuyizi, arazamuka aramanuka amasimba, nabera abasore baho badakijijwe batagerekesha muri bo, yurira imodoka asinzirira Amanyange, arazamuka ashika tawo ese bayita otisi. Ese otisi hari imodoka saa sita za nijoro muri Aruhuka corona? Zigeza saa 5 nta modoka igihari, hari za mukokoteni. Muri corona? Ubu nyine rero bavuga ubu. Ubu nyine nabwo Saa ntizigeza 5. saa sita. Saa 4 zazigera batangiye kuzikubitamo ibintu zose za mukokoteni bazifunga, imodoka izo ntiziba zigihari. Ni burya ririya bwa Uber, kandi ngo yari afite 2000. 800. Yabanje kuvuga. Urumva uriya mukobwa yaratubesha, yaratubesha. Nubwo na pasiteri turamuzi muri karitsiye, dufite amakuru yiwe menshi, nubwo nawe adakijijwe, nubwo nawe tuzi amakuru yiwe. Nubwo adakijijwe se gute? Hari ibice Pasiteri bimwe ntabwo akijijwe. ngo ibice bimwe by'umubiri we ntibikijijwe. Ibi Hari ibice bidakijijwe pe, turabizi. Ibice by'umubiri wese urabizi. Ibyo Jewe, niwo bivuga. uriya mukobwa arabizi, yarabizi. None se ibyo Nawe yavuze tuza tuba tuvuga. none ko niba ni kuko utabizi wowe, Yarabivuze. ibyo yavuze Yarabivuze. urabivuga byose. Tubaze, dukora iperereza, abasesenguzi. Uramupima. Dushika Nyamavira, si bo wenyine ngo wabivuze. Akunda kubaza. Ngaho zibutahe. Uriya mukobwa yakoze amakosa, ariko cyane cyane uriya muhungu wa porodinzi bazamuhindura. Uriya muhungu wa Claudine afite amakosa. Afite amakosa, afite amakosa n'amakosa. Igihari cyo ngo abantu bagende bige itangazamakuru, bagende bige akazi barimo, uze hakuzuka mu gitondo gusa ngo ni kuri YouTube. Bikeneye abantu babizi professional, babikora nk'akazi bigiye. Tubize lettre. Sibyo, abantu bize leta mayo wanje. Ese wize iki bisaba? Turi kuri debut. Turi kuri AM. AM, yo turi kuri AM. Ibyo ngibyo ni- Wize iki nyine? Iki? Nize ubunyamakuru. Ariko Nize ubunyamakuru nabi cyane, nize ubunyamakuru, ariko mukora ubunyamakuru nkatwe hari ibyitegererezo. Yeah, ariko by the way dukora ibiganiro bigamije kubaka gusa. Gusa Ariko wenda mbabaje akabazo gatoya nk'abanyamakuru, ibi mwabyinjiyemo nk'abantu b'abanyamwuga, nk'akazi mugiye gukora nk'abanyamakuru, ariko hari abantu babyitiranya wa mugani, umuntu akabyuka mu gitondo ati ngiye gufungura channel, nyamara iyo channel ayifunguye atayifitiye ubumenyi buhagije bwo kugira ngo abashe kuyikorera. Nk'uyu njyewe icyo nagaye wenda namwe mugire icyo mukivuga gatoya kugira ngo tuze no gusoza, nagaye cyane uriya munyamakuru wa porodinze iriya video, kubera ko nta muntu ukora inkuru nk'iriya hanyuma ngo abaze uruhande rumwe, namara kubaza uruhande rumwe ahita ajya kwa porodinga iriya nkuru atarabaza urundi ruhande. Hariya hagati aho yagombaga kuba afite irindi jwi rya pasiteri cyangwa se indi video ya pasiteri, cyangwa akamuhamagara no kuri telefone akamubwira ati: "Yewe, mbonye ikiganiro kimeze gutya kiri kukuvugwaho, eh?" Ariko icyo nifuza nuko nawe wagira uko wakwisobanura kuri aya magambo uyu ni naho hanavuye n'ikosa rikomeye cyane. Wenda iyo abwira pasiteri, pasiteri yari kuvuga ati. Nyamuneka ngusabye imbabazi, icyo kiganiro w'icyauploadinga, cyangwa se okay, niba wabyanze koko, reka nisobanure nka pasiteri. Haba impande zibiri. Rero mu gihe twavuze umuntu nk'uko, sibyo, ntitukamushinje, kuko abacamanza nibo bagomba gushinja umuntu bakamenya ya Gusesengura gusa, tukarekera. Yego, ni ugusesengura tukarekeraho, ariko tukareka kwinjirira umuntu ngo tuvuge ngo Ngo yego nibyo. Ah, cyangwa ngo duhamye ngo na pasiteri nk'uyu mugabo ninde harya wowe? Sava. Sava. Sava Show arimo aravuga ngo pasiteri ngo yakoze Ni agasazi. Kuko ntiwamufashe, Sava wafashe pasiteri. Niwe waza avuga ibihuha gusa ngo muveho. Se ubu abantu Oya, reka mbwire gatoya Sava. Urabona, jewe nyine aho narivuze ngo pasiteri, nibyo, twebwe nije navuze, ndabajije amakuru, ngera no muri quartier, ndabaza se pasiteri byoba aribyo? Twabaje kurebera hano. Wageze kwa wabajije pasiteri ubwiwe? Sinaho namubaza, yari yazindutse, yari Reka yagiye reka gusenga. Reka tubaze. Aba aramutse afite amakuru wenda yuko hari n'ibindi yakoze, ibyo byemeza ko n'ico yagikoze? Ah, Ntiwaba warakoze ibintu utarabikoze. Je sinavuze ko yoba yaragize ibyo yagize nuramu. None Nyine bisobanura nubwo waba warafashe amakuru yiwe atari meza, birashoboka ko yaba afite amakuru atari meza, ariko Buri wese icyaha aragira. akaba ataragikoze. Akaba None ataragikoze. kuba ari umunyamafuti bimugira ko ibyaha byose bimurundwaho? Oya, barambeshe rero. Oya, hari ukuntu- Ntimubinshinje. Hari ukuntu Kandi niba abantu benshi yaramutunganyije baba ntabwo babivugaho, babivuze. Wenda bamwe bagahengamira mu mukobwa cyangwa se Muri muri pasiteri. pasiteri Revera, ariko bino abenshi baba babivugaho mbese nta Nta makuru makuru nta makuru yabyo yizewe babifiteho. Bamwe umuntu arasohoka akumva amakuru, akagenda hariya kuri Akaza YouTube, bene izi kwakira. YouTube zito zito, akagenda akavuga ngo byagenze gutya na gutya, akabihamya Kugira ngo babone amaviews. Mbese kuri we agasa n'ubihamije ko ariko kuri, ariko nta kuri kuzuye dufite. Ariko nimba baranabikoze ni nabyo, kuko Masayina ntiyoroshe. Hagati aho ngaho, mbabaje akabazo ko gusoza: murabona itangazamakuru dukora cyangwa se abayutuba hano muri Kenya, amahugurwa nk'uko ba Gaston bagiye babivuga? Turayakwiriye. Turayakwiriye pe. Turayakwiriye, dukwiriye Gusa amahugurwa arimo n'inkoni. The Beauty yarabikwiriye. The Beauty ikwiriye Amahugurwa amahugurwa arakenewe. badansize. Ahubwo babikore vuba. Ntibabitinze. Bashaka babifitemo ubumenyi babikore, Ntibabitinze, bahugure abanyamakuru. Baza n'abanyamakuru, baza n'abanyamakuru babizi, babyigiye, bashirande ku murongo. Atari uko, uriya mukobwa aragaburira benshi. Nibyo, nabyo si. Dusoza rero, ngaho nimugire inama mutanga kuri buri umwe wese. Yewe, ndagenda ntanga inama ku ruhande rumwe rumwe kugira ngo tuze gusaranganya birangire. Ntabwo natanga inama ku bantu bose, natanga inama ku banyamakuru ngo ku batanze ibiganiro. Njye ndatanga inama zanjye ku barimo gutanga ibiganiro by'ubuzima bwabo. Njye ntekereza ko iyo umuntu yagize ikibazo, yahohotewe cyangwa yagize ikindi kibazo runaka, umuntu yamugiriye nabi, aja kuri polisi. Polisi byakwanga, ahera mu muryango. Umuryango byabananiye bakajyana kuri polisi. Polisi yakumva bakabishyira muri UN, kuko wenda simvuga mu gihugu ko ntacyo dufite, ariko dufite umuryango uduhagarariye wa UN ushinzwe impunzi. Aho hantu hose ntibyonanirana ngo bikemurwe na kamera. So ibibazo byacu bibe ibibazo byacu, apana kuza kubitangariza abantu. Ntibiri gufasha abantu mentally, nta kintu na kimwe biri gufasha abantu urimo kubitangariza. N'abari kumubwira ngo pole si uko bamukunze, ni ukugira gusa Ni ngo ugushungera. Ni abishimiye itsindwa ry'uwo mupasiteri, ntabwo ari uko bamufitiye impuhwe, kuko iyo bazimubwira baba baragize icyo bakora. Kugeza ubu nta kintu baramufasha. So umuntu wese akipinge ibanga ry'ubuzima bwawe, rya famille yawe, ntabwo ari no kuza kutubwira, kandi niba tuzobyauploadinga. Murakoze cyane. Igihe cyane navuga ni itangazamakuru muri rusange, twige kugira n'ubumuntu. Nubona ikibi kuri mugenzi wawe, ntiwihutire gushungera. Kwa uploadinga vuba. Kubera ko ukurikiye inyungu zawe bwite, ita no ku buzima bw'abandi, kuko amafaranga nanone atarimo ubumuntu ntekereza ko nta n'akamaro yakugirira. So twige kugira ubumuntu no kumenya ibyo tuvuga n'ibyo tutavuga. Sava, ngaho nawe. Murakoze, ntabwo turi sérieux. Turaje kuri Queen, ibyo yaravuze yuko igihugu cyo ntacyo dufite, ntacyo twakwitabaza, kandi uriya mukobwa nta famille afite. Yaravuze ngo ari famille yiwe, ari se, ari nyina, ari ba se wabo bose, wagize ikibazo wabura. Umutabara. Ntibabona ko aho yoza gusabira ubutabazi ari ku neza, ari kuri nyamwiza, abona ko aho ngaho ariho yosabira ubutabera. Rero n'ututarabikora, reka tubwire abakobwa, n'ututarabikora, mufatire abagabo amabanga, tafadhali, bafatire amabanga yuko ko ntimuzabasebyaga ngo namwe musigare ko muriyandagaza ba siko, ba nyoko na ba so, ubukwe mwagiriye ibyo mugirana ibyo ni ukwisebya gusa, ntacyo bizabagezaho. Ibyo mwavuze n'ababivuze nyine ko byatumye baregreta bonyine. Musore, ngaho turangize. Murakoze cyane. Icyo nje navuga ku ruhande rwanje ni uko je ndavuga cyane cyane kuri aba banyamakuru, kuri uriya munyamakuru ndetse wagishizeho. Ni byiza gutanga ubuhamya, wenda nko kuri YouTube ibintu wagiye nyine habamwo ihohoterwa, ariko kuriya mbese ntabwo aricyo gisubizo cye. Ndetse kuba yaranabitanze ntabwo Yasubijwe. Ntabwo yanasubijwe, kuko umugabo kera yamaze gushaka undi, kandi ikintu yakoraga ndetse ikintu yakoze yagikoze mu mwanya utari uwacu. Yagikoraga mbere yuko nyine batandukana n'umugabo we, akagikora vuba kuko yagarutse igihe cyaragiye mbese. Ntacyo bigitanga. Ntacyo bigitanze, ari ugusebya gusa. Ariko nta kundi, byarabaye. Mwisi. Ni mwisi. Sawa sawa, murakoze cyane. Twihanganisha imiryango yombi. Ihangane. Ihangane yombi. Rero mwakoze kudukurikirana, turashimira Sava Show. Amashu. Nyadukuri yaduhaye umwanya wayo kugira ngo tuganire nabo. Hanyuma mukomeze mukore subscribe kuri Sava Show no kuri AMTV Show. Imana ibahe umugisha, tuzagaruka ubutaha. Bye bye. Bye. Bye.